Uwiteka Mana yacu, Uwiteka Mana nzima, Uwiteka byiringiro byacu bizima bidakoze isoni, ndagushimira yuko uri Imana, ndagushimira yuko utameze nk'izindi mana ineza n'urukundo rwawe bigaragare, kubw'imbabazi zawe n'urukundo rwawe ukomeza kutwereka uko bukeye n'uko bwije. Amen. Turashimira Imana kubw'uyu mwanya mwiza iduhaye. Imana ishimwe cyane, umwanya muto Imana iduhaye, akoreka tubane twumva icyo Imana ishaka ko tumenya, twumva icyo Imana ishaka ko twumva, twumva icyo Imana ishaka ko tugendera. Tubane mu izina rya Yesu. Ijambo ry'Imana ryatubwiye muri Zaburi 136 gutangirira aho ngaho, riravuga ngo nimushime Uwiteka yuko ari mwiza, kuko imbabazi zayo zihora iteka ryose. Ijambo ry'Imana munsi yo haragenda havuga ibikorwa byiza yagiye ikorera Abanyesiraheli. Munsi yo haragenda barata Imana mu buryo bwiza Imana yagiye biyereka, Imana yagiye yiyereka Abayisiraheli. Ariko impamvu tugiye gusoma gusa igice cya mbere ni ukugira ngo nawe utahure ubwawe, ugende uvuga ku rutonde rwawe ibyo Imana yagukoreye, nawe ushire ku rutonde nk'uko Abanyesiraheli bagiye bashira ku rutonde ibyo Imana yabakoreye. Icya mbere yakoze yabaye igitambo kizima. Ico cyose cyo ku mukristo wese ko wavutse mu ndi muryango musha, uwo wese iryo shimwe rye turarihorana twese hamwe. Iryo shimwe ni ishimwe ridashira, ni ishimwe twese duhuriramo. Ariko hari n'ayandi mashimwe Imana yagiye gukorera wowe ubwawe ku giti cyawe. Hari n'ibindi bintu wagiye ubonamo Imana, hari n'ibindi bintu igihe utaruzi yuko byoba, igihe utaruzi yuko wobaho, igihe abantu bavugaga ngo birarangiye, hari aho Imana yahagurutse. Mu gihe wavugaga ngo ndi jenyine, hari aho Imana yahagurutse. Mu bihe byose, mu gihe cyose icyo ari cyo cyose, mu gihe wahitakambiye yarakumvise, mu gihe icyo ari cyo cyose yarakubonekeye. Uyu ni umwanya wo gutahura amashimwe Imana yagukoreye. Ijambo ry'Imana ryatubwiye neza, ravuga ngo nimumushimire Uwiteka yuko gusa ari mwiza. Ntakize gituma akora ibyo byose, ntakize gituma yeruka, ntakize gituma akora ibyo bintu byose uretse yuko kwera gusa kw'Imana. Gushima ni urufunguzo rufungura ibyiza. Gushima ni byiza byose, gushima ni urufunguzo rufungura ibyawe byose. Imana ikunda umuntu ushima, Imana ikunda umuntu ugira umutima ushima. Imana ntikunda umuntu utazinyugwa, Imana ikunda umuntu wanyuzwe na gato gusa. Uwo nguwo niwe Imana ikunda. Imana ikunda umuntu uzunyugwa. No mu bantu basanzwe, iyo hari ikintu umuntu akanyugwa agashima, uzumenye yuko uwo muntu afite umutima wo gushima. N'ejo wakongera kandi ugafata ikindi ukamuha, ariko uwo wahaye ntashime, uzumva yuko ntacyo bimaze, yuko ntacyo yigeze abona. Ariko Data wo mu ijuru nawe nuko akunda umuntu ushima. Mugire imitima ishima, mugire imitima inyugwa, mugire imitima ishima buri kintu cyose uhawe. Ibyo byose Imana yagukoreye, uyu ni wo mwanya wo kubishima, uyu ni wo mwanya wo kubitekereza, kugira ngo nabwo Imana nayo ibone yuko abana bayo bafite imitima ishima. Mureke tugire imitima ishima, mureke tugendere mu nzira nziza ko Imana ibishaka. Ijambo ry'Imana ribaho umugisha. Amen.